tubahaye ikaze abakurikiye Power TV Show. Nk'ibisanzwe urugendo rwo kujya mahama rugitangira, twarababwiye ati tuzabagezaho ibintu byose ukuntu bizabigenda. Uyu munsi turi kwa gatatu, ejo ni kwa kane, abandi bantu bazerekeza mahama. Kuri ubu ndi kugenda mbereka nk'uko nababwiye ngo nzabereka amakaritiye bari kugenda bavamo, ukuntu hari gusigara hameze. Urabibona hano ni karitiye ya gatandatu bari gusenya. Uyu munsi bari gupakira ibikapu byabo n'ibindi bintu byabo kugira ngo nabwiye ko bamanza kujyana ibintu byabo mbere kugira ngo nyine bazagende babisangayo. Ibikoresho babijyana kwa gatatu nabo bakerekeza kwa kane. Iyi ni karitiye ya gatandatu, muri kubona bari gusenya amazu. Turakomeza tubereke, murabona nyuma no muri karitiye zindi zagiye zibanza ukuntu hasigaye amazu yose ari hasi. Bamaze kujyana igice cyose kiri munsi y'umuhanda, bari bazi ahantu bashyingura kiriya gice cyose kiri ruguru yaho, kiri hagati yaho n'ubundi n'umuhanda cyose bamaze kukijyana. Abantu hari abantu bakiri mu rujijo cyane, bari kwibaza se inkambi yose ya Gihembe izerekezwa mahama cyangwa n'amakaritiye runaka bahisemo, kuko bari kugenda bava epfo bagenda bazamuka bazamuka. Ntago tuzi ngo tuzagenda twese cyangwa se hari abazasigara. Ni icyo kibazo abantu bari gukomeza kwibaza cyane, gusa turakomeza kubashakira byinshi kuri ibyo twumve nimba koko twese bazatujyana cyangwa bazasigara. Yes, ni Power TV Show. Utari wakora subscribe, ndakubwira ngo ukore subscribe kugira ngo buri munsi tujye tukugezaho amakuru agezweho, tubagezaho ibintu byinshi bitandukanye. Kandi nkomeza no kubashimira kuba mukomeje kudushyigikira mu buryo bwose, ukora ama subscribe. Yes, muri kubikora, muri gusharinga, turi kubona views ziri kugenda zizamuka. Yes, tukomeje kubashimira. Mukomeze murebe iyi video, murebe ahantu abantu bari kugenda bava, ukuntu hari gusigara. Nimba twese tuzahava hagasigara habereye aho, sinzi. Ni ikibazo ndi kwibaza, nawe ndabizi uri kubyibaza. Komeza ukurikirane, mbese natwe tuzakomeza kugukurikiranira amakuru. Nitugira icyo tumenya tuzagenda tubabwira. Murakoze cyane, dukomeze turebe video. Cyanga ahuburere bugoye umwanzara gahere cyanga aho byose ruguhabwa umwanzara gahere cyanga aha batawamitari umwanzara gahere cyanga awiranga mu nzari turanga we hageze ndahakumbuye nubwo nahanyazwe nkumbuye bya bitaramo bya ba sogokuru ndetse n'amatata abura mu cyansi nkumbuye kubona abo nabyaye bansaba kandi nkabaha ndambiwe guhabwa ndashaka gutanga nkumbuye kubona uwo nakoye anyita umutware aho gutwarwa n'ishato ni ukuri inshuti z'umuryango kandi
ndetse mwese munyumva. Ndashaka gutaha, ndashaka gutaha, ndashaka gutaha, ndashaka gutaha. Eskubazi mu nkambi ya Gihembe, hano ni ku kibuga cy'umupira w'amaguru, niho bakunda gukinira umupira w'amaguru. Murakubona hari amazu ari munsi y'ikibuga, aya mazu ntabwo bari batangira kuyakoraho, ako munsi y'uriya muhanda w'aya mazu kuri toilette muri kubona irepfo kumanura urwo ruhande rwose nta yandi mazu ahasigaye, yose muri kubona baragiye barayasenya, niho bagiye bahera, ariko bari kugenda bakata hirya bazamuka. Kadusenge wewe.